special day for us as a player, and very happy for all our fans. Was not easy to win without unbeaten, but we did it, and we're looking forward for next season. But now we're going to celebrate with our fans. Thank you. Igikombe twari birumvikana cyaradushimisha cyane, cyaradushimishije cyane kuko twari tutanatsinzwe, ni ibintu twishimira cyane. Kuri njyewe iyo uri umukinnyi umwaka ukarangira utavunitse uri muzima, ushimira Imana. Ni umwaka wagenze neza muri rusange. Igishoboka cyose ubuyobozi wabureba buri kimwe cyose aho bipfira wabuhabona, ariko ndizera ko umwaka utaha uko ikipe mbona ifite imihindukire bizaba bitandukanye n'indi myaka yashize. Byanze bikunze ikipe izagera ku ntego zayo. Abafana icyo nababwira ni ukomeza gushyigikira ekipe yabo mu bibi no mu byiza. Uburyo umufana aba agomba gukunda ekipe, kandi n'abakinnyi bagomba gukorera abafana. Hanyuma bamwe bati APR ibikomeye ariko yagenda ibura muri Afurika igahita igaruka. Kuri ubu ngubu byibuze urabona mufite ikipe yo guhangana ikarenzaho mwagarukiye. Nibyo koko APR iragaruka, ariko biba bitewe hari kategori, ari amarushanwa yo hanze hari kategori abafite. Ariko ndakeka ko iriya minsi yose yashize ni ukugenda twiga. Ibyo aribyo byose ndakeka ko ari abakinnyi bamazemo igihe muri APR, hari n'abazaza. Ndakeka ko hari ikintu bamaze kwiga kandi bazafasha ikipe kugeraho. Sezo ya mbere y'abanyamahanga niyo mbyibuka neza ibaya nditeni. Koko urabona nawe APR yari ikeneye abanyamahanga? Ku giti cyanjye nta kipe itagira abanyamahanga ibaho. Ikipe zose tuzi zikomeze zifite abanyamahanga, bityo rero ndumva ari ibintu bisanzwe kandi ni ibintu byiza kugira abanyamahanga, kuko hari aho ikipe iva ikagera. Hanyuma se abanyamahanga yega APR bitewe na gahunda yari ifite yo gushyigikira abana b'Abanyarwanda, bamwe bati iyo Abanyarwanda bahari bonyine barirara. Koko nawe ubona iyo Abanyarwanda muri mwenyine mwirara, cyangwa wenda n'imvugo zitari gukwira? Aba sinemeranya nabo, ko n'ubundi mbere y'uko baza n'igikombe twaragitwaraga, ahubwo igisigaye kurebwa ni ikintu ukuvuga ngo ni mu mikino yo hanze ese bizagenda gute. Ariko kuvuga ngo Abanyarwanda bari mu kipe barirara, igikombe twarakijyanye ari Abanyarwanda gusa, n'abanyamahanga baraje turakijyana. Urumva ko diferanse yari diferanse izagaragara mu marushanwa yo hanze. Nibanga ry'akazi ya ndacyahaye kutaha mu itega APR nshyashya ushaka kugera kuri byinshi benshi badutekerezaho cyangwa bashaka ko tugeraho. Oya, ikipe y'igihugu nabiharira abatoza n'ababishinzwe. Nta kibazo, nzakora cyane mutazajyanye. Ubwo tugomba gutsinda tukabashimisha tukagera kure tutaragera. Twaye shampiyona ya gatanu ikurikiranya muri APR FC. Buriya ni shampiyona yawe ya kangahe? Ni ya gatanu, kuko nagiye muri APR 2019 dutwara shampiyona kugeza na n'ubu ngubu. Hanyuma buri mwaka gutwara shampiyona kuri iyi nshuro nabwo muyitwaye mudasinzwe. Umwaka wa mbere wo kugaruka kw'abanyamahanga, abanyamahanga ni iki wabavugaho cyangwa n'icyo ubona bongereye muri uyu mwaka? Badufashije byinshi byinshi, kuko natwe nyine nk'abakinnyi b'Abanyarwanda natwe hari byinshi tuba tuzi, nabo kubazana bakongeramo izindi mbaraga, urumva nyine ni ibintu byiza. Na Yunusu we by'umwihariko yatangiye abantu batamufitiye icyizere, yari afite uwo bari bahanganiye umwanya ukomeye cyane, defanseri w'umunyakameruni wagiye. Ni ibihe banga byafashije Yunusu kuko wumvaga haba mu bafana haba mu basesenguzi abakunzi b'umupira w'amaguru benshi batagufitiye icyizere, ariko match zose warazikinnye by'umwihariko uyu mwaka ibanga ryabaye?
icyambere wowe ubwawe iyo wifite icyizere ntabwo wita ku bandi wowe ubwawe wifite icyizere umutoza agufite icyizere ugakomeza ugakora cyane ugasenga ibindi biraza njye ntabwo nitaye kumva ibyo hanze bavugaye bavuga ngo simbikwiriye kubanzamo ngo ndi umwana narabyumvaga ariko nyine ntabwo najyaga mbyitaho kuko nibyo ni ibintu bisanzwe mu mupira umuntu ahura nabyo kenshi cyane nabo bakinnyi bakuru bavuga batangira ari abana bakagenda bazamuka icyo nabwira abakunzi banjye ahazaza hanjye ni heza ko nshobora no kuva mu rwanda nkajya ahandi hanze kandi mu gihugu cyiza cyane zirahari nyinshi cyane ni ibanga ariko zirahari nyinshi cyane kabisa.